Yesu nashimwe, Imana ibahe umugisha, imbaraga n'amavuta bibabeho, inyemerera uyu mwanya dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Abami ba mbere ibice 17, umurongo ni uwa 2 kugeza ku murongo wa 7. Ngo hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti: va hano ugende werekere iburasirazuba, wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti, ahateganye na Yorodani. Uzajye unywa amazi yako, kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo. Haleluya! Nuko aragenda agenza uko Uwiteka yavuze, ajya kuri ako kagezi Kereti, ahateganye na Yorodani, agumayo. 6. Ibikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije, kandi akajya anywa amazi y'ako kagezi. Haleluya! Ku murongo wa 7, hashize iminsi ako kagezi karakama, kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mwene data, anagira ngo nkubwire muri aka kanya ko aho uryamye, aho uri munsi y'ikibazo runaka, Imana yakubonye, Imana irakuzi, izi ubuzima urimo. Nagira ngo nkusobanurire iki giti cyo gishatse kuvuga yari agiye kuryamamo cy'umurotemu, iki giti yari agiye kubamo, ijambo ryatubwiye. Iki giti uhereye hejuru ku murongo wa 1 urakibona cyane, igiti cy'umurotemu yari agiye kuryamamo cyagiraga amata mabi cyane, ku buryo ukiryamyemo wese iyo yamutonyangiraga yarapfaga. Iki giti cyasobanuraga uyu mwami Ahabu yari ahunze. Haleluya! Uyu mwami Ahabu yari ahunze, nta cyiza cyari kimuriho, nta cyiza cyamuturukagaho. Nicyo cyagereranyaga n'iki giti, n'ubundi ni nk'aho yari ahungiye ubwayo mu kigunda. Haleluya! Ariko nagira ngo nkubwire ko uyu munsi ijambo rikomeye nkuzaniye, nagira ngo nkubwire ngo nubwo uri mu kibazo, nubwo hari umuntu wihishe munsi waguhemukiye, nubwo hari uwakuzengereje, nubwo hari uwakubujije amahoro. Haleluya! Nyemerera uyu munsi data ategetse ibikona byo kukugemurira aho hantu uri, aho hantu uri mu kibazo, aho hantu uryamye munsi y'uwakugiriye nabi, aho hantu uryamye munsi y'ukuboko k'uwakurogeye, aho hantu uryamye munsi y'ukuboko, haleluya, k'uwakwiciye umugabo, aho hantu uryamye munsi y'imigambi y'uwagusenyeye urugo, aho hantu uryamye munsi y'imigambi y'uwakwirukanishije ku kazi, aho hantu uryamye munsi y'imigambi y'uwaguteje amatiku mu itorero, aho hantu uryamye munsi y'imigambi, haleluya, y'uwaguciye ku nshuti zose, aho hantu uryamye munsi y'imigambi y'uwakudodeye urubwa, uryamye munsi y'imashini ikudodera urubwa. Haleluya! Aho hantu Uwiteka hagutegekeye ibikona ngo bikuzanire ikigutunga. Ibyo bikona bigomba kukuzanira amazi yo kunywa, bigomba kukugaburira, kandi buri kintu cyose kikagenda neza. Haleluya! Nyemerera uyu munsi imbaraga z'Imana zikubeho, bibe nk'uko Mose yahigwaga n'Abanyegiputa, ahigwa n'umwami ukomeye muri Egiputa Farawo, arangiza anatoragurwa n'umwana wa Farawo, asubira kurerwa na Farawo, birakunda. Haleluya! Uyu munsi ibi bikona bikugaburire uko bwije uko bukeye, ntacyo uzabura. Haleluya! Nubwo aho uri isaha ku isaha wahapfira, wahatera ubuzima, ariko humura, data arakuzi, ntacyo ugomba kuzaburira aho hantu. Haleluya! Imana y'amahoro ibagirire neza, ibeze batunganye imbere ya byose, kuko iki giti ntiwakiba munsi ufite ibyaha. Haleluya! Iki giti ntiwakiba munsi hari umutima ugucira urubanza. Iki giti ntiwakiba munsi, haleluya, hari ibyo uzi utakoze neza, hari imbuto uteze. Haleluya! Uyu munsi guhera iki gihe, Imana iguhe guhamya neza, Imana iguhe guhamya harimo no kwizera guhamye, kuko nutagira kwizera ntaho bizakugeza. Ibyo ukora byose bizaba impfabusa. Nshuti yanjye, nyemerera guhera uyu munsi uhindure amateka yawe, usabe data umugarukeho, aguhe uburyo, aguhe n'ubushake, aguhe n'ubushobozi bwo kwizera ijambo rye uko yarivuze, kuko rizasohora. Imana y'amahoro ikomeze kukugirira neza kandi igutunganye. Nagira ngo nkutangarize ijambo rikomeye. Iri jambo rirakomeye ku buzima bwawe, rirakomeye ku buzima bwanjye, rirakomeye mushiki wanjye, rirakomeye mukuru wanjye, murumuna wanjye, rirakomeye, rirakomeye. kuri buri muntu wese. Nagira ngo nkubwire ko iki gikona, haleluya, nubwo mwatindanye mu butayu, nubwo mutindanye aho hantu, nubwo kikugaburiye imyaka n'imyaka, nubwo kikugaburiye imyaka ibihumbi n'ibihumbi uri mu kibazo, nagira ngo nkubwire ko iki gikona mutazigera mwinjirana mu bwami bw'Imana. Hari ibikona data yateguye byo kutugaburira, ariko ibi bikona aho tuzajya ntabwo bizajyayo. Mpamvu y'iki gikona ikomeye cyane, haleluya, ni uko cyo cyanze kwera impande zombi. Nimwitegereza neza muraza kubona, cyangwa se mwese murakizi, kigira umwanya munini cyane w'umukara, kikagira n'akandi kanya gato k'umweru. Nicyemera uriya mweru ukaba munini hose, kikaba umweru nk'uko inyange isa, nacyo mwajyana burya. Ariko mu gihe kitarabyemera ngo bibe bityo, ntabwo kizigera kibukandagiramo. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ko Eliya nubwo yatindanye nacyo mu butayu, ariko ageze amaze kwambuka Yorodani, yigendeye agiye kujya mu ijuru, agiye kujyanwa mu ijuru, agiye kujyanwa na Serwakira, haleluya, ntabwo yigeze yibuka ko yabanye n'igikona igihe kirekire cyane, kimugaburira, kimutunze, kimuha buri kimwe cyose. Kiriya gikona kigomwa inyama, kiriya gikona kigomwa umutsima, haleluya, ariko byose kirabimushyira, arabyirira, cyo kiviramo aho ngaho. Nagira ngo nkubwire ko hari ibikona Imana yateguye ku buzima bwawe, hari ibikona Imana yateguye kukugaburira, hari ibikona Imana yateguye kugira ngo bijye bikugezaho buri kimwe cyose, kandi si uko nabyo byanze, ahubwo nabyo birabikunze. Ariko rero muri iki gihe kigoye, haleluya, nagira ngo nkwibarize mwene data, ese wowe igikona ni wowe ugishaka cyangwa nicyo kigushaka? Guma aho uri, itorero urimo urigumemo, gukizwa wari uriho ukugumemo, haleluya, mu kibazo wari urimo ukigumemo bucece. Imana yonyine niyo izi aho yagushyize, niyo izi aho uryamye, niyo izi aho uri gukorera, niyo izi aho uri kuruhira, niyo izi aho ubutayu uri kubukorera, izahakoherereza igikona kizakubona. Ariko benshi muri iki gihe bavuye aho bagombye gutegerereza igikona, batinya ibibazo, aragera mu kibazo agahunga. Ariko nyamara ubaye nka Seduraka, Meshake na Abedenego, ukavuga ngo Imana yacu ntaho itadukiza, haleluya, ariko ukabanza ukemeza ko ibasha kugukiza, ukanasubiramo ko naho itagukiza, haleluya, utagomba kuva aho ngaho ugomba kuba uri, utagomba kujyanwa mu bintu bitavuga Imana, haleluya, utagomba kujyanwa mu bintu bitari iby'abizera, utagomba kujya mu bapfumu ngo nuko watinze kubyara, utagomba kujya mu bitavuga Imana ngo nuko watinze kubona ubukire nk'uko abandi babubona, haleluya. Ubwo udakwiye kujya mu nzira zose mbi zitanejeje Imana ngo nuko hari ikintu runaka ushaka, ahubwo emera uguma aho hantu munsi y'igiti cy'umurotemu, niho Imana igiye kukoherereza igikona. Nyemerera uyu mwanya twibukiranye, nanjye nkwibutse nawe unyibutse, iki gikona ugitegereje ute? Ese jyewe nkitegereje nte? Ese, haleluya, ugitegeranije amatsiko ameze ate? Inzara nubwo ikwiciye aho hantu, nubwo inyota yakwiciye, haleluya, bimeze bite? Uyu mugabo Eliya niwe muntu ku isi yose wanyoye amazi arayakamya. Yosuwa yarayakamije ariko agumaho, na Mose arayakamya, akamya inyanja itukura, igumaho, ariko Eliya we yarayikamije ayinywa, iba mu nda ye, haleluya. Nyemerera rero mu gihe ukiri aho hantu kuri ako kagezi, ugitegereje kugakamya kugira ngo uhimurwe, uhavanwe, uhihanganire, uhakomerere, kandi wige kubana n'ibyo bikona byawe neza. Imana y'amahoro iguha umugisha, kandi nzi neza ko byose bizabikugezaho uko Imana yabiteguye. Imana y'amahoro yongere kukurengera. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, ndagushimye, ndaguhimbaje, uri Imana y'agakiza kacu. Dukomereze munsi y'amaboko y'abaduhiga, dukomereze munsi y'ibibazo biduhiga, dukomereze munsi y'abarozi badushakisha, dukomereze munsi y'abadusenyeye ingo, dukomereze munsi y'imashini zitudodera urubwa, dukomereze munsi ya buri kimwe cyose, haleluya, kidusubiza mu butayu, kugira ngo ejo n'ejo bundi ubwo tuzamara gucurwa, ubwo tuzamara kuba izahabu nzima yacishijwe mu muriro, yakishijwe mu ruganda, haleluya, ubwo izagera ku isoko, ni ukuri tuzabe zahabu ifite agaciro, zahabu ifite umumaro, zahabu ifite igiciro kirekire cyane gikomeye. Ngaho bana na buri umwe wese, kandi uzumva iri jambo wese, haleluya, ni ukuri rizamufashe, uryubake ku nkingi z'imitima yacu. Mbisabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen.